Hari umugabo wari umukene, atunzwe no kwikorera imizigo bakamwita umudeyideyi. Nuko umunsi umwe ari mu nzira yikoreye, aza kunanirwa aratura, maze aricara ngo aruhuke. Uko yakicaye asinziriraho maze atangira kurota. Mu nzozi ze asubira mu by'imibereho ye ukuntu yakoraga ataruhuka kandi ntagire ikimutunga gihagije. Muri uwo mwanya hagoboka umwana w'umusore maze aramubwira ati: "Numvise amaganya yawe nsanga ubabaye cyane, none unsabe icyo ushaka cyose." Nuko umugabo kubera ubutindi yari afite amusubiza atabanje gutekereza, aramubwira ati: "Nyagasani, ndagusaba ngo ikintu nzajya nkoraho cyose kijye gihinduka zahabu." Nuko umusore aramusubiza ati: "Nagize ngo uransaba ikintu gifite akamaro, none ni icyo ngicyo unsabye? Cyakora kuko ari cyo ushaka, ngaho bibe uko ubyifuza." Amaze kuvuga atyo arazimira. Nuko umugabo ashaka kureba ko ibyo wa musore amaze kumubwira ari byo. Afata ingata ngo yikorere umutwaro, ingata ihinduka zahabu. Agiye kureba asanga n'ibyo yari yikoreye byose byahindutse zahabu. Mbega ibyishimo! Umugabo asimbukira hejuru, maze ati: "Hahandi he no kuzongera kwirirwa nkora. Kuva ubu nzajya ndya icyo nshaka cyose, nywe inzoga nshatse yose, ariko cyane cyane ubuki. Hehe n'ubutindi, kandi nzongere kunywa amazi ukundi." Nuko hashize akanya afata impamba yari yitwaje ngo asezere ku butindi. Agifata ikijumba ngo atamire, abona gihindutse zahabu. Yitabaza amazi ngo asome, yasoma amazi ntazi kuko nayo yari yahindutse zahabu. Umugabo biramushobera, niko kuvuga ati: "Ndabigenza nte? Umuntu ashobora kubeshwaho n'amabuye? Ko nduzi ndya ngasanga ari amabuye, nanywa amazi ngasanga ni kwa kundi, ntabwo nikoreye iry'akabara? Iyaba nari mbonye uwo nihereye izahabu yose akanyisubiriza ibijumba n'amazi byanjye nagayaga. Mbaye nka wa wundi ngo wabonye isha itamba agata n'urwo yari yambaye. Nagatangaye data, uwo muntu wangiriye impuhwe, ntiwari umugisha, wari rugumirira." Nuko akiri muri ibyo ariko atarabona umusubiza, arakanguka, maze asanga yarotaga. Ati: "Mbega amahirwe! Bya bintu byose byari inzozi. Imana irakarama, sinzongera kurarikira ibyo ntashoboye kubona, ahubwo nzatungwa na duke twanjye."